Ukome wa roho yangu baba nipe mwimbi na mukuru rugana na tukuvu na nguvu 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 andimeti na pangala wa ukoko ndonu ko washika Amina, Nyarudindiri, papa wa papa, umukristo afande, afande Nyarudindiri, musaza Rosa Muhando, afande musaza Nyarudindiri. Aroza Nyarudindiri musaza wa Rosa Muhando. So ndabakiriye mbahaye ikaze hano kuri Nina Teta TV, mwiyumve mwikaze ahangaha, mwisange mwisanzure, mwumve ko muguwe neza kandi mufashwe neza. So ndagira ngo dutangire tuganira ku ngingo zigera kuri ebyiri. Nyarudindiri biravugwa ko ngo ategereje umugore w'umuzungu, ngo hari abagore b'abapfakazi n'abakobwa bahano ngo bari kumushakisha. Mfite amakuru ko hari umukobwa w'igicumbi ushaka uherutse kuvuga ko ashaka gukorana ubukwe nawe, ariko umuye cyane. Oh yes, reka nongere ngwikaze aho dukurikiranye kuri Nina Teta TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda urwanya rwakazamura igisho cya Rwanda bagasaka mitondo za 7 nimugoroba. Samatera gacya gacya gasamba ubundi wicare kuri Nina Teta TV, irebere byinshi byiza. Tuba twagutegura uyu mwaka, dufite akazi kenshi kandi tugomba kuramo igihe gitondo, gusaba kuri subscribe n'ibitari wayikora. Ndetse nawe wayikoze na kwinjira, ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu n'ibikorwa byacu kugira ngo bigere mu mpande zigiye zitandukanye. Simaze iminsi ngusaba nkwinginga cyane, unyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunyuze ndetse n'itakunyuze, menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanye. Kereka ntangire mpereza ikaze abantu badukurikiranye bari ku migabane igiye itandukanye, abari muri Amerika, Asia, Uburayi, Afurika ndetse na Australia, harimo ku by'ubuturanyi Uganda, Burundi, Congo, Kenya ndetse na Tanzania, n'abari imbere mu gihugu, abari mu mujyi wa Kigali, Amajyepfo, Amajyaruguru, Burasirazuba ndetse n'Uburengerazuba. Reka mbabwire ko muri abantu b'inshuti zacu zikadasohoka. Mw'abantu mwe, umunsi wa none mushobora kuba mwibaza muti ese bimeze bite, Nyarudindiri nande na murumuna we? Mu buryo bw'umwuka, ariko mu buryo bwa nyabwo. Rosa Muhando ari mushiki wanjye, nanjye nka musaza we mu buryo bw'umwuka. Oya, nge ndi murumuna wawe, ahubwo we mu buryo bw'umwuka. Ahubwo se ni gute utazi murumuna wawe? Wowe ntago warunze. Oya, mu buryo bw'umwuka. None se Nyarudindiri urahakana mu urahakana mu wawe? Wowe waje kunyishakira? Oya, sibyo. Papa wawe. Papa we? Gute se? Abantu basa ntacyo bapfana. Nyarudindiri biravugwa ko uyu mwana muvukana ijana kuri ine. Ni benshi bavuga ko nse nabo, hari ngo n'abandi ngo bicyangwa ngo babonye ngo nse nabo. Njye hari umugabo nzi witwa Wamurengeye. Wamurengeye. Yikubita amaso, nahise mbona uri Wamurengeye neza. Ariko ijana ku ijana byizewe uyu nguyu ninde? Ni murumuna wawe. Mu buryo bw'umwuka rwose. Nyarudindi, twinjize mu kiganiro neza. Uturirimbira ka karimbo ka Rosa Muhando. Nahari abyumvi. Ngo turirimbira kawe. Akarimbo bita jugumira urakaza. Indirimbo y'isi ivuga ngo jugumira. Nuretse gato mbanze mbaze Nyarudindi. Nyarudindi, indirimbo ya Krisizi yitwa jugumira, jugumira. Urayizi? Ngo turirimbire nyine akantu kazatugirira umumaro, unatwinjize mu kiganiro neza. Dutangire ikiganiro, nimba byakunaniye ibyo tubaze byo nakazi kawe. Dutangire ikiganiro. Minagucukume wa roho yangu baba nipe mwimbi na mukuru rugana
Nyarudindiri papa wa papa umukristo tafande afande nyarudindiri nyarudindiri musaza Rosa Muhando afande musaza nyarudindiri eh Rosa afande nyarudindiri musaza wa Rosa Muhando so ndabakiriye mbahaye ikaze hano kuri Nina Teta TV mwiyumve mwikaze ahangaha mwisange mwisanzure mwumve ko muguwe neza kandi mufashwe neza so ndagira ngo dutangire tuganira ku ngingo zigera kuri ebyiri nyarudendire biravugwa ko ngo ategereje umugore w'umuzungu ngo hari abagore b'abapfakazi n'abakobwa bahano ngo bari kumushakisha mfite amakuru ko hari umukobwa w'igicumbi ushaka uherutse kuvuga ko ashaka gukorana ubukwe nawe ariko umuye cyane ko umutereta w'igicumbi ari yo mugi Munyine wo mukoma ngo mwarapanze ngo ariko ngo ukimara kugera iyerekwa inyikiri sezerano ndihagaze banyiruka ugiye ubwanje nago mfite umwanya kubiruka oya nyine wo mukobwa ngo yaragushakaga ngo mukinyirwe ngo agwaye miliyoni 5 ngo mubane ngo urazanga oya nabavuga ngo bafite amayetaje narabanze nabafite amamodoka n'abantu ngiye ndashaka kumenya isezerano rizasohora rya Ubwo ubwo no kuvuga ngo ntagushaka gushaka umugore atari umuzungu. Ese usanze umuntu waguhanuriye yarakubeshye? Amanuriye asimanira abeshayo. Oya abahanuzi b'ibinyoma babaho? Oya nangira nyibwirira rega. Yego. Nyerde ubundi Imana isipe. Isangawe. Isa nkanjye ubwo ni njyewe na wa mukobwa wanga asa n'Imana yego oya twese dusa n'Imana ariko utegeze ikimana avuganye nawe yego yakubwiye ngo iki jya kuko ubwo nawe gutakubwiye ko njyewe Imana yitiranya amazi oya hapi nago yitiranya eh yakubwiye ko umuzungu azaza ikwande ntinareba ku masura ugomba kumenya ngo yitwa nde ni sezerano ariko yakubwiye izina rye Imana kuko izina ryo muzungu naza yitwa gutyo oya ntago nari kumenesha yaka icyo cyombo ni VIP ni umupolisi cyombo yego jya kuri tubi wandike afande narutindiri musaza musamuhaye icyombo ni cyafande cyombo ni cyafande ubu telefona na Imana bese zacyo bigacanga ubu telefona na Imana ukombwa ngo wari nise ni felicity butare ndangiza kwiga Je ne suis America niga masters non il danger biri kumucanga cyane eh ariko senyar dindi wegeze wiga kahe konere kwa mama wacu mwitwigufi ridiga wafuka va buri wese mama ga muze karame yarudindi karame yaruda karame kibirando karame nyagupfa karame nyagupfa fana karame uzapfa nacyo wimariye we amakuru yawe ni meza Nwese kukiba kwitaga yo mazina. Kubera imijyango ya papa vuka bararanze bitambi kuzima. Eh. Wavuye yuti kuzima. Ndine kigimana ya nkubiye yo nyine. Kuko gutanga ibitambi kuzima bafata ubuzima bwose bakaguzika kuzima. Neza. Nwese waje ku Imana ariko nabahanuje mu madepe biri ya Nyagatare abagenda mu Kigali gusa ngo bahanura ibyo nago barigize babishurizwa ngo babibone. Ego. Niba babonye ko bagutanze kuzima Imana irambwa ati mukuye ati manzeze ndamanzeze bavanye mu nzu numva ngo kakara yarapfuye mama bakurikiye yane ikintu cya mbere no kwihanganira mu gihe yapfuye muri 2000
nibwo yitabye Imana na 18 yego noneho barangambanira hano abo madeperi hano rwinare babahanuza nishore ndirimba icyo gihe mama yamaze gupfa mutacore ndirimbira yitwa bene data mwubahe imana muyiringire nacyo muzashiburana muzashiburana intambara nibijye nageze muhura nabyo ije kubarwanirira bene data mwubahe imana muyiringire nacyo muzashiburana intambara nibijye nageze muhura nabyo ije kubarwanirira irakomeye Uriya naba mutoza makorari gucuranga ibyuma ibyo muzi kubicuranga zigo kubita ingoma ibintu byose sembaro urazikubita cyane rwose nakubitaga ingoma z'uruhu yego nakubitaga ingoma z'uruhu zigera muri 10 na 12 kuzizenguruka nkaga zikaraga wewe nago wabonaga imirisho wabonaga nkubita ingoma ariko imirisho ntuyibone none se uburacyabikora Nubi ni yumani ndi marika ibyo nje byo ubwego naho isezerano ry'Imana bararurenze ubu ngubu umunagwaye synthesizer wayicuranga synthesizer ndayimenye ku gitari iyo ndayizi niyo nacurangaga Imana irari yimigisha kera nyiri muri ADP nafata gitari pa isane yo gitari urushije gucuranga nk'abanya Kigali akabinzi kuza uzapfa nacu wigeze zana n'icu uzimarira abantu mukurana umurimo cyo kubera karande yo mu kijyango kaka naso guko barabarangi Acyangira kabazimo abakirwa zanyabingi zajyankombe yego banange bitambikuza mu koko papa navuye menye ubwe ndarenge mungu njyanye n'uhari uhari ibase kibanje nabo baranyihakana ndi musaza wa mama wacu kumubugese atuzapfa nacu wimarira nawe nacu uzatumarira uzajya cyo wimarira mama aranyaka Mama wa ukubyara yarapfuye ejo bundi mu 2019 banira imbuza kujya gushingwa Ego. Rambwa tuwijya yo baba banyo gusenge bagutegereje. Kandi n'ubyo urahinduka ikigo cyacu. Ego. Ego. Ya. Ibyanjye biba bijya hagaragara. Mbira Imana ati Imana kuki mama apfuye? Warambwiye ngo hano na muntu w'umuryango uzapfa atabonye neza uzangire. Imana iratsanga ngo tumenye kuko bya yabifite mu ruhare. Ye baba we. Ati no mpamvu muvanye mu nzira n'abandi ndaze bavane mu nzira. Kugira ngo mama nkumva ngo yewe ngumva Ye runaka yarapfuye. Eh. Mumba udinda wa baba. Oze sere wa udinda runaka. Eh. Eh wa unduvukana na papa wa urira mushicha papa yarapfuye. Ye baba we. Mumba ngo yewe ngo runaka na runaka. None wo barose pe none wo burundu ri. Nabo baraze bave mu nzi. Cyane. Ni iyo mpamvu bujya niyo mpamvu ubona ndi kugagara inzwi ku isi hose none cyane nakune kumenyekana oye kandi hari n'abandi bagiye kuva mu nzira kugira ngo Imana ikore imirimo n'ibitangaza byayo kuri wowe ikuraho ziya mu nzira yego nuzasenge ngo muroze ngo akizwe namuroze ukira na munyesha bari warajugunywe mu rwobo rw'intare Imana igukurayo namunyesha bukizwa nibishoboka wasamba n'ugakizwa yego ariko byitwa ngo umunyeshari wese nta munyeshari ukizwa kandi nimba ugiriye mugenzi wawe ishari n'ukuroga waroga cyane kuko ishari rya runuro uzi amen niyo mpamvu usanga no mu miryango ngo uzadusura ryari ngo tuba tukubona mukomba kumbona nyine noneho baba basa ati ibyo navugaga ngo bari abaruzi ngo baranyeze bakabaza ariko se ibyo uyu nguyu yavuga musaza wanyu cyangwa bene wanyu nibyo mwamuka abaduharabika akaba ariko bavuga ye baba kunabyo rata batubeshera uduharabika kuri YouTube no ku matelevizi abaduharabika kandi ibyo mvuga bari abari byo ya nige cyo kigiye cyo kujya ngo bishire hanze nibwo bari kumenya ko mu miryango bari abaruzi Ngonawe vuga navuze ngenye nene. Uwo nguwe aravuga ko. Uwo nguwe aravuga ko ngo urimo kuruwe.
ibyo bintu urabyo bw'umwuka byo ni ngombwa ko musa bibona nawe ko musa turasari nundi nanone utwije gukona ikigano yazi na ikigare wiriya bimora n'ubwo ngo turasa ikibazo ko dusa sibyo muri rya sezerano imana izaguha kuko nago izaguha umugore izaguha n'ubutunzi byibura ushobora kwibukamo nka murumuna wawe ukanyibukamo manje cyo mu byo nanyuze kahota so mwabantu mwe rero nange banangi kuzimu none nzuke bushya I ese kubo nakugira ngo mbashe ngi kuzimu eh manje cyo mu manje senga imana iguha amashuri manje wiyige yego eh amashuri sempuka na ya bibucawo cyane ntaga ari universite ntaga ari ntaga ari universite na masters by'Imana ntaga ari ibyise eh by'Imana ehe nese ko nange abapolisi n'abasekare ndabashuhuje nyarudindira afande rwose arabakumbuye cyane turabasuhuje ndabashuhuje n'abafana banjye abapolisi n'abasekare eh so ndagira ngo rero nambaye nyine amanyenye n'amakamba n'ibirokoro kubavuga ati n'icyombo cyane n'icyombo cyane ndabashuze cyane ndagira ngo rero tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu nyarudindiri ndagira ngo ugire ijambo cyangwa se ugire icyo ubwira abakunzi bawe bagukurikirana umunsi ku munsi nawe ugire icyo ubwira abakunzi bawe dusoze ikiganiro arashaka kumvuga ariko icyo mvuga ndagukunda ndagufana sibyo icyo mwari mwamfana se iriya cyanjye muzungu ataraza urekere kazaze nubwo natazatumira azizamo yego mva kubibona gusa azaza yirukazanye yikore inywerera no byose azana yarudindira fande n'umusore w'umuzungu tuzagutwerera sibyo mva niba ari hanze tuzakujyanayo cyane rwose wumvishe mbega no mu gupfa kwawe tuzagushyingura sibyo mbega ni isezerano ry'Imana njyewe nzasazira muri Amerika cyane yego ati mwana wanjye amasazo yawe ntagaye hano mu Rwanda uzasazira muri Amerika ariko muri Amerika ngurwa inaha simbizi ibyo bihusengurwa n'ubimbwiye okay sawari reka dusoreze ahangaha Imana ibampera umugisha bandike afande nyarudindiri musaza aroza muhando niyo cyano yajye bigenda bizamuka bizamuka amazina azamuka ntabwo bikinya udindiri gusa gusa yego afande nyarudindiri musaza aroza muhando Sawa imana ibampera umugisha cyao cyao